Iki cyayi nicyo tunywa kugira ngo kidufashe gutwika ibinure byinshi, iyi green coffee. Abantu batabizi, tugeze mu cyumweru cya gatatu cya regime twamaze kukigeramo, ariko nimba utari ubizi waza rwose tukagendana nukuza kuri groupe ya WhatsApp, ubundi ukaba ufite ibisabwa, agatabo aho tuba turi kurya ibiryo bimeze kimwe. Ariko hari abantu benshi bakunda kumbaza ikibazo kivuga kiti, iyi green coffee ni bande bantu batemerewe kuyinywa? Kuko murabizi, nitumara no kuva muri regime, iyi green coffee tuzakomeza tujye tuyinywa aya mezi abiri yo kwiyitaho. Namara gushira iyi green coffee, tuzakomeza tujye tuyinywa. Igomba kuba icyayi cyawe cya buri gihe kugira ngo igufashe kutagarura bya biro wari warataye. Abantu rero batemerewe kuyinywa, umuntu wa mbere, igihe cyose kwa muganga bakubujije kunywa kofi. Iyi green coffee iba ikomeye, kafeyine iba irimo ari nyinshi no kuruta iyo muri kofi isanzwe. Ubwo rero nimba kwa muganga barakubujije kunywa kofi, n'iyi kofi ntago wayinywa. Abantu bafite umuvuduko w'amaraso, birumvikana, iyo ufite umuvuduko w'amaraso bakubuza kunywa kofi, ubwo rero n'iyi ngiyi ntago wayinywa. Undi muntu utemerewe kuyinywa birumvikana, ni umugore utwite. Iyo utwite, kofi ntago aba ari nziza kuri wowe. Ubwo rero ni green coffee nuko ntago wayinywa utwite. Umundi muntu utabyemerewe ni umubyeyi wonsa kenshi, kubera ko hari igihe ugera ukazajya wonsa umwana nka rimwe ku munsi, ukamwonsa nimugoroba gusa. Icyo gihe rwose green coffee wayinywera mu gitondo nta kibazo. Ariko nimba uri umuntu wonsa mu gitondo, ukongera kumwonsa saa yine, ukongera kumwonsa asanga nyine kwa kundi umwana aba akiri mutoya, yonka inshuro nyinshi cyane, kuko ari cyo cyonyine aba ari gukora atari yatangira kurya ibintu nk'ibyo, ntago uba wemerewe nawe kunywa green coffee. Ariko abandi bantu bose, hari abantu bajya bambaza ngo ubuse ko mfite ibiro byinshi byinshi cyane ngo nemerewe kunywa green coffee? Oya rwose, nta kibazo, urabyemerewe. Upfa kuba nta kibazo cy'ubuzima ufite kwa muganga bakubujije. Ku bantu rero bari mu Rwanda mwese, murabizi ko green coffee kuyibona ni ibintu byoroshye kuri riashop.com. Ibihari kuri iyi nimero, urabahamagara bakayikuzanira aho waba uri hose. Ariko ku bantu batari mu Rwanda, ni ukuyishakira kuri Amazon. Abantu bari muri Belgique no mu Bufaransa bo nababwiye amashopu zibamo. Niba utahazi uri muri ibyo bihugu, waza kuza kumbaza kuri Instagram yanjye, nkakubwira ahantu ujya kuzishakira. Nshuti zanjye rero, nizere ko iyi video hari ikintu yabamariye. Mukomeze mugire kuraje nyinshi cyane, abantu turi kumwe muri regime, abantu mutaraza namwe mwaza rwose tukagendana, n'amezi abiri yo kwiyitaho biraryoshye cyane. Abantu bari gutakaza ibiro byinshi cyane, nawe rero ntuze gucika. Mukomeze mugire ibihe byiza, turacyari kumwe.